Uyu mubyeyi ivumiriya Jane inkuru yayiganjemo gusimburanwa no kuvuguruzanya kw'ibisubizo by'ubwandu bw'agakoko ka SIDA ayihera mu mwaka w'2007. Muri uwo mwaka ngo nibwo yagiye kunda y'umwana we wa kabiri ajya kubyarira mu bitaro bya Muhima, bamupima n'ubwandu bwa SIDA, ibisubizo bigaragaza ko yanduye ariko akomeza kubaho adafata imiti y'abarwayi ba SIDA kubera ibyo bibazo by'imibereho. Mu 2016 nyuma y'imyaka 9 atandukanye n'umugabo we wa mbere, haje undi musore aramubenguka amusaba ko bazabana, ariko undi ntiyamuhisha ko afite ubwandu bwa SIDA. Bombi ngo bajyanye kwa muganga bipimishije ubu bwandu, ibisubizo bihabanya na bimwe byo muri 2007 byafatiwe ku bitaro bya Muhima. Ibi byo ngo byari byafatiwe ku bitaro bya Kacyiru, byagaragazaga ko nta n'umwe muri bo urwaye SIDA bahera ko babana, ariko na nyuma ngo uyu mubyeyi akajya ajya mu mavuriro yigenga, ibisubizo bikaza ari nta makemwa. Mu 2017 yongera gufatwa n'ibise agana ibitaro bya Kacyiru ngo ahabyarire, baranamupima nabwo ibisubizo biza ari negatifu, ni ukuvuga ko mu maraso ye nta bwandu bwa SIDA bwasanzwemo. Bibaho bigeze mu 2021 abonye amahirwe y'akazi bisaba ko agaragaza uko ubuzima bwe buhagaze, asubira ku bitaro bya Kacyiru ngo akorerwe iryo suzuma, banamupima SIDA, noneho ibisubizo biza ari positifu, bigaragaza ko yanduye. Icyo gihe ngo bahereye ubwo bamushyira ku miti y'abarwayi ba SIDA ngo imugwa nabi, umubiri uramuhinduka, birangira na wa mugabo wa kabiri amutaye ngo ibibazo biriyongera. Mu 2023 ngo nibwo yafashe umwanzuro wo kureka gufata ya miti ya SIDA, ari nabwo yongeye kugarura kabiri, asubira ku bitaro bya Kacyiru kwipimisha, ibisubizo bigaragaza ko nta SIDA arwaye, mu gihe imbere bari bagaragaje ko ayifite, banamushyize ku miti y'abafite ubwandu, avuga ko yamugizeho ingaruka zirimo no kuba ntacyo kuruba kibasha kwikorera kubera ko ingingo zose zacitse intege, kandi ngo kuva yatangira iyo miti na magingo ubu nubwo yayihagaritse ngo ntakiryama ngo agoheke, n'urwego rw'imitekerereze ye ngo rwasubiye hasi, ashinja ibitaro bya Kacyiru ubuhemu, anasaba guhabwa ubutabera. Njyewe njya gufata imiti, nagiye ngiye kwipimisha kugira ngo bampe icyemezo cy'uko ndi muzima cyangwa ndwaye, nendaga kukijyana ku kiraka, hano nari nabonye kiraka, sinari ndwaye, nari ndi muzima, nta n'indwara nari narigeze mu buzima bwanjye, n'ababyeyi banjye barabizi. Indwara nahuye nayo ni ya 2021 aho ntangiye kunywera imiti, najyaga kwa muganga ngiye kubyara gusa kwipimisha no kubyara, sinajyaga ndwara habe na malaria. Nko mu cyumweru cya gatatu ntangiye imiti, niho natangiye kubura ibitotsi, ntangira kwishima, narishimye niharuza ikigorigori cy'ikitiritiri, narabyimbye inda. Nkeka byaratewe n'iyo miti. Ubuyobozi bw'ibitaro bya Kacyiru ubwo bugaragaza ko icyiza ari uko uyu mubyeyi yabanza akajyayo bakongera bakamupima mbere yo kugira ikindi kintu batangaza kuri iki kibazo. CP Dr. Nyamwasa Daniel, umuyobozi mukuru w'ibitaro bya Kacyiru, twavuganye ku murongo wa telefone. Ariko byaba byiza umubwiye akaza tukamukora test nka regional national lab, tukamenya ngo uyu muntu ni negative cyangwa positive, ubone gukurikirana koko haba harabaye kwibeshya. Urakoze. Umuvugizi wa Minisiteri y'Ubuzima Mahoro Julien ni yingabira mu kiganiro ku murongo wa telefone twagiranye, ariko atifuje ko ijwi ryacyo ryifashishwa mu nkuru kubera ikibazo cy'uburwayi. Yasobanuye ko ku makuru yahawe n'ibitaro bya Kacyiru agaragaza ko uyu mubyeyi batamuzi, ariko ko bishoboka ko iyo umurwayi wa SIDA afata imiti neza, ibizamini n'ibindi yakorerwa bishobora kugaragaza ko nta bwandu bwa SIDA afite. Gusa inama agira uyu mubyeyi mu gihe ngo yaba atekereza ko haba hari amakosa yakozwe n'abaganga agashyirwa ku miti ya SIDA atayirwaye, ngo yakwandikira Minisiteri y'Ubuzima ikagena uburyo bwihariye bwo kumukorera isuzuma, ibisubizo byazavamo bikaba ari byo byemeza uko ahagaze, byanaba ngombwa bikifashishwa hatangwa ubutabera. Kugeza ubu nta gihamya yindi yuko ibibazo by'ubuzima vumiriya Jane yahuye kandi agihura nabyo byatewe n'iriya miti yafataga itamugenewe. Ibi ni ibyakwemezwa na muganga, gusa imibereho isanzwe yo ngo yarazambye kuko kugeza ubu nta kintu akibasha kwikorera, kandi n'umugabo wa kabiri wari wemeye ko babana yamwanze akamuta nyuma ya biriya bisubizo byagaragaje ko yanduye, mu gihe n'uwa mbere batandukanye mu 2007 ngo aricyo cyatumye amutera umugongo. Uyu mubyeyi yaravuga ko abana be bane bose nta n'umwe ufite ubwandu, yewe ngo n'ibizamini aheruka gukoresha mu ivuriro ryigenga byaje bigaragaza ko mu maraso ye nta bwandu bwa SIDA burimo. Dieudonne Nshimiyimana, TV1.